Parteri ataravuga ko parteri atari umukaseri mwiza. Ashaka kumuha imibare. Tukamuha imibare ifatika parteri kuki twakubwiye ko muri atete ko mazuri. Ashaka ntabwo amwibeshye imugura. Wowe utubwira parteri uyu munsi wafropinze kubera n'ikipa kinamo n'imikinire yayo n'umutoza. Ariko parteri nurugera ari muri Man City yaba ari umuswa. Ntabwo yaba ari hejuru. Foster ibintu by'uburayi. Ibintu by'uburayi ngenda zifite. Ku mwanya wa 10 mu bakaseri bari y'isi. Ugiye kuri iyi sezo ibyo byihorere. Ugiye muri iyi sezo yonyine. Wowe tuzanira imibare ya Parterre muri Atletico Madrid. Du compare tugereranye no muri Arsenal. Kumwe na Koke na Saul Niguez. Mediane yabo tugereranye ari kumwe na Koke. La Liga na Premier League. Ahombi awakini. Wowe twereke imibare ya Parterre cyambere ari muri Atletico Madrid. Ari umukaseri ubanzamo. Ikigwara ko ari umukinnyi ukomeye uramugenye na Torreira ukina rimwe na rimwe. Usimbura. Yari umukinnyi ubanzamo kugira ngo ube mu kibe nka Atletico Madrid ishaka igikombe cya shampiyona ishatana no gutwara Champions League ubanzamo ntabwo ari umuswa ngo bishoboke kazu ndashaka kugwa ino panga pangua mu giswa ariko abyisha dushakire sezo muri ya sezo sezo kazu tujye muri ya sezo abaskara bango sezo ya nyuma sezo ya nyuma muri Atletico Madrid kazu abaskara bango panga pangua bakunda statistique bretse twereke mu mwaka wa nyuma 2019-2020 dore ngubwire ibintu bi panga pangua Kazu ibintu biri umuntu agendera. Ikipe ipanga bayipangurura. Hari icyo bita. Washaka kudefendura mubona, kujyana umupira imbere wa mubona na possession. N'abafana ba Arsenal. N'abafana ba Arsenal. Kazu si mekanike. Afite ubushobozi afite ikipe muri possession. N'abafana ikipe guma mu mupira. Niki murenzeri iyi. Foste. Abafana badukurikirana. Niba urufata baraka ya muri umuntu adafite icyo imaze. Abafana badukurikirana. Ntabwo Arsenal yibeshye kuri Partey. Abadukurikirana. Partey yahuye na Arteta. Utazi kumwexploita. Utazi kumukuramo ibyo afite. Abadukurikiye kuri YouTube. Nabo bagira icyo bivugaho. Kazu. Ngiye kukubwira. Kuri channel yacu. Baramwemera. Cyangwa ntibamwemera. Partey ntabwo ari umuswa ibyo ni kemera ubwo n'abafana ba Arsenal baratubwiye nabo ba Arsenal yibeshye kuri Partey tubanza tureba PRS yahuye n'umutoza utazi kumukuramo ibyo afite nyumva urumve ibyo mubwiye tureba mu mediateur ukaze kintu cyambere ureba imikino yakinnye ukareba ibitego ukareba assist ukareba icyo bita pass success ukareba icyo bita tackle amatackle yateye muri match ikindi umediateur wese ava akagera ni récupération réaction umuntu bita Thomas Partey biyagazeho yambura bara ariko ntazi kumenya icyo ayikoresha Ntabwo waba umukaseri wabo utakaza baro cyangwa se urayambuye ni wavuze ngo statistique ubwo Foste urayambuye 2020 nibwo yavuye mu sezo ya nyuma yakinze kubambura baro ariko ntuyitange ntabwo akina muri La Liga bishoboka n'uwo mwanya ntawo wabona niwo wabona bara imyaka yose yakinyemo kuba iyo utakaje ndakubwira Atletico ikina na Barcelona yari yakinaga ko bari yamaga mu izamu anta afite ubushobozi bwo gukina bafataga kwa Stel bakagikaho remorque bakagira ko bya bibisi n'indege byose bakagira Atletico Madrid Atletico zarakinaga bahuye na Barca konta zakina byinshi ikina contre attaque nyine niyo style yabo ni contre attaque bahuye na Barca nari yari ariko tibeshya ngo oya none se none se ibyo twavuga none se contre attaque kari Paris kari contre attaque se ndo kwa rumupira Paris kari Paris kari bitatu Foste reba muri karitaze umva reba muri karitaze urebe dribble strong urebe interception strong urebe tackle strong aho hose arashobora ntabwo muri gana umubona ntabwo muri gana nese ava ko ari umusimbura wa SC bibeshya bava ko nyuma ya SC gana ntabwo ari scenario ya mwibeshya gana ifite umukaseri nka SC ntabwo nabo gana nusha kuva ku mekanika anta abakinnyi mekanika ba muri za kamerun yagukinira nka holding midfielder yagukina box to box akanejera imbere kanatsinda ufite uvuga ngo arakina box to box do you know we umumediate ashaka kuba box to box sezo ya mbere usiko box to box abanyamerika bakina kuri sari bakwa umva nkubwire usiko ari ba de bruyne mbere yuko rodri uko mbere yuko rodri rodri akiri muri atletico rodri wavugaga rodri wavugaga usiko partie ya mukina gembe rodri akina rodri gihari akina muri partie ya mukina gembe we na saul rigwe ikintu ngubwiye ni kimwe uwo muri bita Thomas Partey afite scenario ifite kiro no sa turwaje umutwe ntabwo scenario ifite kuri urashaka kugeranya rodri na Partey naho bihuriye rodri ari hejuru ya Partey umunsi uyu munsi ari hejuru kazu uramenye uramenye umuntu ari mu cyaro arimo gukina mu kipe idakina kwitara irangiza ku mwanya wa 10 na kangahe yibereye itari no muri parige undatwaye championa agiye de finale champions league ari titireri urabagereranya gute turebe fact rodrivi titireri indiscutable
arakina muri equipe nationale ni titire ariko ageze finale ya Champions League atwaye Premier League ageze finale y'ibikombe bitandukanye undi ari ntari ntarakina kwitara uwo muntu uramugeranya gute titire rushidikanwa kazu kuri computer ejo machine ejo ko twapanze Man City Rodri nabwo umvaga tunamwibagira indese Rodri akubyuvuga ni ibyo tuvuga ngo Eric Gundogan yakwegera inyuma Rodri titire ariko arabatsindisha titire hari match zikomeye Guardiola mwibagirwa amashya kuri ranking y'abakase Nyish macha zikomeye none se adora mukuramo umva site nyayo Rodri Rodri yaje muri Arsenal ari mwiza ahura partie yaje muri Arsenal ari mwiza ahura na Arteta tutazi ku exploit tutazi kumukuramo ibyo afite n'imikino ya Arsenal na squad ya iri hafi ndebere kuri computer utuma abantu kazu abafana ba Arsenal baravuga iki nabandi bakuru umpira abantu bose ngo anta bari kumutera amawe abona abafana ba Arsenal nyine oya soma ubutumwa bwose ntabwo ari ugufana Arsenal yasubiye inyuma Arsenal squad yayo n'umutoza wa Arteta eh gana uko nyize burigira abakinyi benshi bagufi ntabwo gira abakinyi barebare sinzi impamvu ntabwo ari nka za Cameroon ariko kubona mekanike muri Ghana ni ikizamini gikomeye abakinyi bo muri Ghana bazu umupira mekanike uzubana za Cameroon ni usho kubona umukinyi umuhanga ariko umuntu amakara ku mekanike na Nigeria ubu ni cyaraziraga kubona umukinnyi w'umunya Nigeria baba kameze nka Brazil babwo ataba Brazil bose bazu umupira utaro gushakisha ariko kumbwira ngo Partey ngo ni mekanike a nikirenze bya Arsenal yari mukeneye cyane n'umwanya yabuze umusimbura niyo cyadutunga twese abakina nka bari cyatweretse ko umutoza Arsenal ari hasi Vieira wavugaga akigera muri Arsenal bamwe batangiye kumukompara na Vieira baravuga bati byibuze Arsenal yabigiye kubona yayi bonye mushashya siko yazanye bayerine ni byaranze bahuzagurika kuri uwo mwanya ariko bose bazanye batore yira Arsenal bose kuki bafara bashizeho bagwenduze byaranze Vieira we mujyane no Arsenal yabuze babarira Partey yahuye na Arsenal ndi ya Arteta uri hasi na squad ya Barcelona nuwongera kugira nyoma zina Patrick Vieira nuwo muntu datuma ni Foster abantu bose ahubwo we bari kukubwira ngo siga kazungu Patrick Vieira kuri takajisho kuri cyano yacu abantu bari kukubwira batirengera ndera kuri computer ho ni ubu soma neza bafana ba Arsenal burajya kumbwira iki and Partey ngo yaje adakene anta siga yaje ari umuswa aha hari umbonye anta we sigaho ndimo ndashaka baguteye ibyatsi rwose rwo gatire kare umukinnyi yakinnye sezo ya nyuma muri Atletico Anta match 35 championa yose yarayite atsinda mitego bitatu ose nkubwira abantu bakena akasa hatari ibaza umukase rutsinda bitatu abantu bavuga turamwirabura uriya mwirabura abakinnyi abatazi ko arwagana abagatwa mwirabura Atletico Madrid uyu munsi abaye umuswa muri Arsenal arasanzwe nako niki pe ifite ibibazo Arsenal kene kuvugururwa Arsenal kene kuvugururwa ikabona umutoza ukomeye uzamurwe no kazungu muri Atletico yari umukinnyi w'umutoza yari umukinnyi Simeone natuma hariho atuma misiyo na kabiri yabuze umuntu yashoboraga kuba yamushyira ko ugenda ukasemo turi ikintu we mutumye ntakine ibyo akabikora kabishobora ko Simeone azi kumukuramo ibyo afite bitandukanye na Arteta ubwo bushoboza Arteta ntabwo afite izererana muruta hari ikintu tari kuzira izina Partey riraremereye nababa miyangere ntibamunaniye so nababamunaniye nyine urakoze ubwo turi no muri Arsenal no mushobora Aubameyang no mushoferi wakavatiri gato wafasha rukurana shoferi w'ivatiri ntoya ntagwamuhari ukururana ngo ayishobore kazungu n'amaguru yanjye abiri Foster wabata umushoferi w'ivatiri mubakaseri sifite beza uri kutuyobya Partey turamuvaho Foster wabata umushoferi w'ivatiri ukamuha ikamyo y'isuku ngo ajye kuzana sima Bugarama biragoranye yayisiga mu ishyamba rya Nyungwe akoze ishyano aha ashobora Partey we ntabwo tubitindaho anta bimusaba ko yiga ikamyo kuyitwara mbere ya byose uyivatire ntabwo Arteta yigeze afata amahugurwa yigeze yitoza urabona Vieira hari nubwo bivangavanga ni Vieira urimo kwitegura kuzatoza kipe z'ibigugu Arteta here hadakwiri guhera akeneye guhera muri timu za Palace ntoya none yamara kumenyera akaba rwazajya mu kipe nkuru niyo mpamvu abakinnyi bakuru bamunanira no kubajera ubwabo ngo bashwanye na Aubameyang. Kazu reka tuva kuri Partey. Undi mukinnyi Arsenal ikeneye ni nde kazu? Undi mukinnyi ikeneye. Ubwo twavugaga kuri muri defense baguze Ben White. Abo ba Partey barahari hagati. Wabo yugoro yazana wese ya flopping nka Partey. Ahubwo bwo ngo Arsenal ikeneye umutoza mbere ya byose. Undi yaguru ari wese. Bya ibibazo. Ni yari 10 uri creative ntaje yamara nawe yazasubira. Azatubaza asubira inyuma. Nawe azadindira usange bazanye aba ba Madison ba Leicester cyangwa ba Usema wari n'abandi bakina hagati na Madison urabona ntiyabagora Madison si nirumva ko
yego abongereza barahenda ariko nka Madison yakaba ari umukinyi ko kuri muri Arsenal ntabwo akaba yari ahari ni nkuko uyu munsi Man City uvuga iti Grealish nakuye kuba muri Aston Villa akeneye ikipe ikomeye ishaka igikombe sukaza ugatekereza ko umukinyi wazamo niyo yaba akomeye yasubira inyuma yasubira inyuma kuko ari state urwego rwo ruri hasi nibyavugaga arimo gutoza ikipe imurusha imbaraga niyo aba bose bahagera none sobe imyanga ariko gutsinda ryari kikwereka ko umutoza nyine ari umutoza uciriritse ntacyo mumariye mu buryo bwo gutoza ikipe uburyo abona pasi zo gusinda ibitego byarabuze Aubameyang ngo yasubira inyuma tuti aho ahere kapiteni yasubira inyuma ariko umutoza urwego rwo ruri hasi niyo mpamvu bakina aho basubira inyuma Foste kugira ngo ngiye ninjire muri iyo nkuru yande nashakaga imibare yuzuye ariko parte twa mubyo na amasegonda ntacyo ntacyo ndumva wa munanje ndajurira buretse ntacyo ndagendera mu mwanya wa kaniye yose turi kuri cyane cyacu uyu munsi tuganira se ntacyo bazo jurira nyine oya ndajurira amasegonda fite statistique yani cyo bita ngo ni Rodri characteristics urumva umuntu ari no kwibeshaho umuntu bita Rodri ngo anta ngo zibyo mu Rwanda reba oya iburayi anta arawureba cyane ni nayo kintu urukiko rwamo ko ritandukaniro kuko tuba mu byo mu Rwanda cyane abantu baziko twanga kuvuga iby'uburayi ko tutabimetiriza baribeshya cyane nicyo dushaka gucizo mpaka baribeshya cyane muri iyi minsi buraza no kubyumva cyane mu by'uburayi kobera ko championnat cyinatangira hari n'igihe tuba tubirimo cyane abantu bakavuga ati kuki amakuru ashyushye atari yo muvuga uyu munsi hari amakuru ashyushye y'ibura Premier League iraryoshye hanyuma na amasegonda warugiye gukompara Rodri na Thomas Partey wa Arsenal Rodri wa City na Thomas Partey wa Arsenal urakoze nabo bantu babiri nshaka kuvuga banabanye muri Atletico Madrid akugasubireho nawe birebe reba icyo bita Rodri characteristics sibyo ubwo ni ibimura icyo bita strengths sibyo icyo bita strengths n'imbaraga icyo bita passing umuntu bita Rodri ari very strong ubirebo uraza kubibona umuntu bita icyo bita aelier duels baro ubwo numva ngo namba baro anta uri guta uri kwitiranya ibintu abantu utararenga aho ngaho wavuze akanya gato kuri passing ari hejuru nuko akina Guardiola wa possession ukunda gukwaza na pare kazu nareke kunja mwijambo kuri tiktok kazu nareke kunja ariko hawaje ngo ugiye kumati wewe ariko uvuze ngo turi kumati wewe umwana aravuma ntasya turi kumati wewe Rodri has no significant weaknesses sibyo hanyuma tujya ku muntu bita Thomas Partey tumuha gaciro nawe haruvuze ngo atari icyo bita I duel haruvuze ngo atari iyi dutwara umwanya ari muri wadutindije abantu bakwiye ukeneye kuganira n'abantu bari icyo bita matakri abantu bari tubwire kuri ari tata kuri weakness icyo bita concentration discipline ari hasi uwo mwira ni mu umva ngo discipline simamwe kazungu arazira ko ari umwira burase kazungu wimubwira umva impamvu afite weakness umva impamvu abantu bakwamaganye mambo disipline hasa abafana Arsenal kuri cyano kazu boss nabyo ndiye kubigusobanurira tera komeye anta wabona ba Arsenal anta wakinye umupira urumva impamvu kuri discipline ari hasi nuko akirira ikipe ziri defensive cyane na Atletico kwavuza yacungiraga ku contra attack niba defender arakora amakosa menshi kujya kuri nena makari kujya kuri tiktok kuyinjiramo Winezo umwirabura kuri gatatu. Arazira ko ari umwirabura. Uyu munsi Busquets mama. Arazira ko ari umwirabura nako mushaka. Afite imyaka 34 kazu ariko aracyari umukaseri muri batanu ba mbere. Arimo kubera iyi mpamvu ndaguha urugero umuntu bita Yaya Toure yarabivuze. Yaya Toure baramubaje ngo kuki mwebwe abirabura mama mufite imyaka mike ariko kariyeri yanye karangira mu gihe gito gishoboka avuga experience yawe n'umuntu bita Iniesta n'umuntu bita Xavi baramubwira ngo abirabura iyo bakina bakoresha imbaraga zitabaho mu gihe gito gishoboka niyo mpamvu umupira waburangira ariko abakinnyi b'abanyaburayi bazi gukinira muri zona aho umutoza aguteretse akajyana n'imyaka akaba ashobora kureka ariko bijyana n'ibyifuzo by'umutoza bijyana n'ibyifuzo by'umutoza ibaze Busquets afite 34 undafite 28 hari umutoza ugusaba gukina muri iyo zone hari umutoza ugutuma henshi akina muri zone ya azibya kinyana n'umutoza ariko undi umupira ya Guardiola ni ya Simeone ziratandukanye Guardiola arahererekanya Simeone ashobora kugutuma byinshi iyo datiro ukina uvunana ibyo byose biba mu mufaransa wa zamani witwa Hilary Butera duturanye hano ukora muri RDB ku rukiko abarukurikirana yambwiye ati niyo mfite akazi kenshi ninjoro ngomba kurusubiramo aravuze ati anta ibyo avuga ntabwo ari byo Arsene irabura coach
abakinyi babo ntabwo ari babi icyo cyo nakemera ntabwo akwicara ngo ngwase ngo yibeshye kuri Thomas Partey Partey Faustin bigusubiriyemo Partey niyo yaza hano ku mahoro Yannick yamukubita sambusa Obama yange ko yaje shininga ubameza ati wewe mbikubwiriye rega n'uyu muzamu reno ni umuzamu ukomeye ku isi ariko murebye muri Arsenal uburyo yirwa hindukira yaba muzamu sanzu kazu Arsenal ijanye n'umutoza yasubije inyuma bakene approach wabwa mu kinyarwanda approach approach ubwo ni nki ni nk'inzira binyuramo wenda cyangwa se ni nka method ubwo ni uburyo na mayeri ukoreshwa ehe tactical approaches za Arteta nizo ziri fake niko vuze uburyo Arteta yinjiye mu mukino cyangwa ariko abakinnyi umwe kuwundi Arsenal irakomeye nanjye ndabyemera niyaza nita kuri guguru ni mutoza Arteta uracyemera nico twakunaje akeneye umutoza ageze kuri Arteta Arsenal sikomeye nimero 2 ninde squad ya iri hasi cyane kugira ngo ubyumve cyane ugenyeje ni uretse kugira ngo ubwire ngereranyije n'ikipe bita Leicester City yo mu Bwongereza ndeke no kujya kure tubipange nyarawe tubipange Foster Leicester City yakomeye kurusha Arsenal unyomoze unyomoze ubwo anta dukore combined 11 dukore combined ukoje hagati munozi abafana ba Arsenal dukore hagati munozi ntabwo abafana ba Arsenal dukore combined 11 cumi n'umwe babanzamo Kasper Schmeichel Kasper Schmeichel na Bendireno no ninde uri hejuru inde warijyamo nyine nyine wowe nkwibarize wogeza reno rakomeye ariko uzikwasa ni wabaye bamugani abazamu bagara gukora abaswa kandi bakomeye ni Kasper reno nabwo umuswa umuzamu hamagarwa mu Budage ari mu kibe cy'igihugu Budage ari muri batatu ari muri batatu yirirwa gayika muri Arsenal erega mano ni wo kumukiza biragoye umuntu arimo kosta mano ni wo testegen ni abazamu abicaza ntabwo bakwa ko ariko ari muri batatu kandi reno ari muri batatu mu Budage none sura mu compara no mu rukinire equipe nationale Denmark ari kitireri ibyo bintu Denmark kana bashinga shifite he Denmark kase fite abakinnyi bose kandi Denmark abakinnyi bayo kazu Leicester yagurishije abakinnyi Mahrez yaragiye Bangoro Kante baragiye Foster ari kunwa ari equipe umva imwifuza Kasper Schmeichel kazu equipe kigugu akugo na sono fite uvuga Kasper Schmeichel urimo umuntu unyinga n'umuzamu mwiza ariko arasanzwe ariko sumuswa mwiza ndabyemera ndanamaminiya ariko ntabwo ari ndareno umenye ko Foster manager ngo anta ukojeje gatimu munoze uretse Arsenal isuzuye abantu batubwire ndagira ngo mwereke uburyo Arsenal bo ari ikipe kiritse irushwa na Leicester bo baziko bahagarariwe n'intare mu kibuga kandi bahagarariwe n'intama